Genda uruhangara amanywa, ndi ruhangariza ngoga, ndi ruvudugana iminego mu nteko, mfotora induru. Umugome yaje yigaragambye agambiriye gutsinda, n'ubundi asanga nsanganiye urugamba. Uwo Ubwo ni ni izina, bwira izina ryawe. Utabeshyize, ubwo naryumvishe. Kwa kundi uba undeba akana ko mu jisho nkagira isoni. Ibyo bintu narabikomeje. Uramutse watwishyuriye inzu, ntabwo wazajya ubura ahantu haza kurara. None se wavutse ku giti? Umva mana, ndashaka kumenya nimba mfite papa cyangwa nawe mfite ngewe. Ngaho shira, biriya bintu ni ibiki wumvise? Mbega umukobwa mwiza wa! Sha. Ashaka kwiga gitari na piyano, ashaka n'ingoma zazimwigisha. Ubu rero ngiye kubereka uko intama zambarwa. Ntabwo mushaka kunsobanurira, ntimushaka kumbwira icyabicajije mu nzu yanjye. Ngiye kuzana inkoni y'igiti, nimutavuga ndazana iy'icyuma. Reka nze mbereke uko intama zambarwa. Shh. Reka twanzure ibyo ngibyo, nzamuhamagare mubwire ko mukumbuye, ubundi ahasigaye nkubwire ahantu tuzaba turi. Uzamukoresha. Yego. Ni iki inshuti zimariranye no kuvanana mu bibazo? Kumbe wanshaka inyuma wonjyanira umugabo. Mbese njye nari mbizi bera ntashyajya kuba musuhuje, njye nkavuga ni buriya wenda ni nk'umuturanyi we. Ntabwo ntuzi ko twese tugenda tutanabiganiriyeho wa munsi. Twasangiye byinshi kandi burya dusangira n'umugabo. Wagenda nawe ni rimwe ryonyine, kandi naryo simbizi biba byarabaye. Nzagusekura. Ntabwo ubwo ngubwo amafaranga y'icyo gihe yari kumpa, nubuze ukuntu ari wowe wanayariye. Ubwo se mwagiye muri lodge, ubundi utahira? Nose si amanota nashakaga? Wataha washakaga amanota se, ubwo yabuze Nta kindi n'agatike. kintu, ahubwo ubwo n'igihe wamwishyuye, wishyuye amanota yanjye. Nta mukobwa ukuntu umubonye mutega se akinjira, ndimo mutura akaririmbo ka soshara, ni ukumutega imitego imugusha no gusa. Yabona umunsi wa mbere narabonekewe ibyo koko, nahise ntungurwa mu buryo bukomeye ubwiza bufitiye ncitse intege kuko abagore bose bakaza bagana aho. Ndebe. Ah, wow, Teta. Karibu. Merci. Uraho. Uraho neza? Cyane, karibu nukuri. Ese ko uri kwivugisha, byagenze gute? Uzi igihe nakomanze? Ntabwo wabivamo. Ko maze kuba kare. Nacurangaga mba naryohewe. Nari ngiye kwivumbura nkisubirirayo. Nari ngiye kwakira umunyeshuri mwiza. Nikosi. Biteze. Urugendo? Rwari rwiza. Ako ntabwo wampamagaye? Oya, nta na telefone nazanye, nayiziye gusa. Wenda kwemerera. Ibyo byose nizere kwa muganga siko telefone wayisize, nta kiri butorogoye. N'ubundi iyo ugiye kwiga telefone ntabwo iba ari ngombwa. Tusanze namaze gusetinga rero kugira ngo duhite Ndabibona. tuniga, ariko kameme noneho ntabwo twatangira kwiga unyweye amazi, eh? Oya, none uyu munsi ntabwo nywa amazi. Ndanywa nka ka kantu gasa nka kamwe. Nakubwiye ngo uzajya wiga neza. Ntabwo wakabura. Wasanze njyewe nari natangiye mbere yawe gato. Ndabibonye. Maze nkwakire basi kugira ngo dutangire Nta twige. kibazo. Sibyo? Hashize igihe kinini tutabonana. Nibyo kabisa, harashize iminsi. Si wowe koko, ntabwo uba wumva unkumbuye? Uzi ukuntu iyo maze igihe kinini ntakubona kingana gutya mba numva bintije ahantu. Muri iyi minsi hari akazi kenshi, mfite akazi kenshi cyane gatuma mbonana n'abantu. Kandi koko mwari muri mu bizami. Ni igihe cy'ibizami pe. Buriya kandi nigisha n'ahantu hatatu. Nibyo, mu ma université atatu yose? Atandukanye. Urakaze, ariko ujye unsigiramo n'umwanya wanjye, nanjye mba ngukeneye. None se ubu leta yagiye kumvana hanze kugira ngo nze ntange ubumenyi mu ma université y'inahangaha. Ariko nawe umwanya wawe nzawugushakira muri iyi Ujye minsi. uwunshakira nanjye rega, Ndahari. singomba kwisondeka. Ese ukundana n'umuprofeseri wigisha ahantu hatatu hatandukanye, ntabwo wafata umwanya wawe wose ngo uwumarire mu kazi da, uba ugomba no kumpa umwanya. Oya, byo nari mfite akazi kenshi, ariko ngiye kuboneka muri iyi minsi. Urabona twari mu gihe cy'ibizamini, ariko biri hafi kurangira. Nibirangira nzaba mfite umwanya wose. Oya, huguka, huguka, dufate igihe kinini tuganire, dukore urukundo rwacu, twongere turuvomere. Twaraburanye reka. Nzi iwawe, ngusure, ngutekere, twirirwane, byose byose chéri, sibyo? Ibyo nzabikora rwose, ngiye kuhuguka muri iyi minsi, ntugire ikibazo. Urakoze cyane, ndabyishimira. Rega ntacyo wanyimye, ni umwanya ubura. Ni umwanya ubura. None se ko erega n'amafaranga aba akenewe, tugomba gukora tugateza n'igihugu imbere, ariko ubu nawe umwanya ngiye kuwugushakira. Urakoze cyane. Si byo se? Ndabyishimiye, yego nibyo. Inzoga na n'ubu? Oya, ntabwo si ubu. Ni kubera akazi kenshi. Hari umugabo se uzi utanywa inzoga? Harya ubwo nabyo biba mu nshingano z'umugabo. Oya, unywa gake. Ugasoma. Akavuyo ntacyo kagutwaye se? Oya, ntacyo kantwaye rwose. Eh? Nzajya ninywera amazi, nzajya ninywera amazi. Ese wowe unyweye akavuyo waba iki, cyangwa usomye ku kantu gahiye? Buriya sera. Oya, kanjye ninywera ibi ngibi shushu, we birakubangamiye. Kubera iki se? Ni imyemerere yawe se? Ibyo bikugusha neza se ubundi, ariko ntukijijishe. Ariko usomye gake byaba byiza. Inywere rukundo, inywere, sinzakubangamira. Inywere, nta kibazo. Ah, ubu se ntabwo uzajya unsoma mu mutwe ra? Ubu nzajya nkora akadega ngo nahe inzoga? Oya. Eh? Nta mugabo nkawe Nimvuga ugira nabi amadega. ngo nahe Nta inzoga. mugabo nkawe ugira amarega. Ndi umugore wubaha. Ndumva. Ndi umugore wubaha kandi uzi gukunda. Nzajya nubaha ibyo wubaha, nkunda ibyo ukunda, nta kibazo tuzagirana. Ndumva wowe wakubaka utangiye kuvuga ngo. Ariko abagabo muzi kurya imitima y'abagore we. Nakubaka se ngo ngire ngo birabaye? Urumva. Ndote nkanuye ngire ngo ibintu biciyemo? Wihanganira umugabo unywa inzoga, we utazinywa, ngo n'ibindi N'ibindi babyihanganira. babyihanganira rwose. Hari ibindi ugira bibi, hari ibindi ugira bibi wumva nzihanganira. Bishobora kungwira, ndi umugabo. Abagabo se ntuzi ko bashobora guhura n'ingorane? Oya, burya ni buri muntu Anytime. wese, buri muntu wese yagwirwa n'ikosa. Ahubwo ni gute twaribanamo mu gihe ryatugwiririye? Iyo abantu baganira, communication iriganza mu rukundo, ntabwo biba ikibazo gikomeye, ntabwo biba ikibazo gikomeye. Umuntu wese arakosa. Ubu wasanga abanyeshuri wigisha hari abakuvuga neza, hari abakuvuga nabi, uriya mwarimu aradukanira, uriya mwarimu ni umunyamahoro. Byose biterwa rero Oya, n'ukuntu. ibyo byo ntibyabura antereta, ariko ntugiye kubwira wambaye neza di. Ngo urakoze cyane. Erega umerita umugore usa neza. Ndabona kubereye kabisa. Murakoze, ndishimye. Cheers. Noneho wakwiga bigafata rero. Uzi ibintu byose ukubireba hano, urabona wahera ku bihe? Ndabizi se ko byose nabonye nkanda bikavuga. Byose urakanza bikavuga. Iki kintu rero ubusanzwe bacyita ikigega cy'umuziki. Uzi impamvu? Iki gikubiyemo mizike yose. Ushobora gukoresha piano, ikaba irimo ingoma, ikaba irimo gitari, ikaba irimo n'amanote ya piano, ukaba ushaka guhindura ijwi rya gitari bitewe na musique urimo ucuranga uko imeze. Ariko petit à petit ko tuzagenda twiga, byose uzagenda ubibona. Icyiza ni uko gusa ugomba gusobanukirwa ko iki ari ikigega cy'umuziki gikubiyemo mizike yose ushaka. Impamvu buriya babihuza n'amagitari ni iki? Ni uko muri mizike haba hakenewe live, hakazamo ingoma ziri live, hakazamo gitari ziri live. Ariko ubaye wisanzuye nko muri concert, ufite piano gusa, keyboard, ufite umucuranzi mwiza. Wayikoresha kandi byose bikagenda neza. Aha ubwo nzabimenya nabyo. Hari akaririmbo nahoze ntekereza kugutura ukigera ahangaha, ariko buriya reka tubanze twige, turaza kukanyuramo gakeya. Ndashaka kuza kubanza kukumvisha n'uko umuziki umeze. Nta kibazo. Duhere ku gisa. Ikikorohera. Icyo ni ikizami. Oya. Anyway, kubera ko waje kwiga, tubanze twige, turaza kugaherukira. Nta kibazo. Ndashaka aho mfata nawe uhafatire hano kugira ngo turebe ko tuza kubihuza. Fata runo rutoki, ufatane n'uru, simbuka kamwe, yes, usimbuke n'aka kamwe, yes, kandi mbyumve, shyiramo imbaraga ariko. Imbaraga zitari z'abafunga ariko gakeya. Si ngombwa gushyiramo imbaraga. Gira gutya, gira gutya, wikanda ukanzana ntabwo yagenda, urabona ko ukanda ifatane nawe, noneho yoroshye yoroshye. Komeza ntacyo. Excuse me. Kanandikire Mariko ahita aza atungurwe gito. Mungire neza Mariko ahantu turi baba barahereye bakinisha abantu bazi yuko nta bwenge bafite. Message send. Voilà. Musique ni gake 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 gake. Urumva ibyo wari uzi ko wabifata? Nyine ikibazo ni uko biri gusakuza gusa. Umuziki. Ntabwo ari kuvuga mu muziki ujye ufata nk'ikintu ni nk'uruhinja. Ariko tutareka muzi. Tuhuye bwa mbere nkaza nk'umuntu ushaka gutereta. Unaza nkahita mbwira ngo teta nsoma gera gute? Oya. None umuziki no gutereta bihuriye. C'est ça la musique. Ni gake gake kwazamo ibyo bita accompagnement, hakazamo iki byose. Niyo mpamvu navuye ngo iki ni ikigega cy'umuziki. Sheri ntiwarambiwe? Oya, nagutegereje. Hari umuntu wampamagaye, ni ibintu by'akazi twavugaga. Directeur wanjye arampamagaye. Akazi niko ngombwa. Niko kangombwa. Akushusi nakubujije gupakira ibintu byinshi mu mufuka. Ikofi yangiza imitsi y'abagabo. Kereka iyo yicariye. Ujye ubisiga mu modoka cyangwa ubishyire kuri meza. Oya, byangombwa si ubwo babyibye. Ese ko mbona ndeba nkaho utamenye? Njyewe cyangwa uyu mugenzi wawe? Wowe professeur. Turaziranye. Turaziranye, ngende umunyeshuri wawe. Ko nigisha abanyeshuri benshi se. Abanyeshuri bose baguciye imbere ubigisha se banaguciye imbere muri loge. Niyo mpamvu se wa mwana yaguhamagara akakwaka amafaranga ukayamuha. Nuko uyabuze. Wowe mwana se. Iyo umbwira se nkayamuha none. Umwana watubonye tuva muri loge. Ariko ibintu urimo kuvuga ni ibiki ko numva urya? Ntabwo ubizi. Noneho byihorere inkuru ibe kimomo yuzura ahantu hose. Ninjye jyenyine uzaseba. Ndanaguhamagara ngo twicare tubiganireho tubifatire umwanzuro, unyemereka ko utanzi urambwira ngo uzi nimero zawe ugira. Naraguhamagaye wowe urambwira ngo ufite impanga yawe, ngo ubwo nakwitiranyije n'impanga yawe, impanga yawe. Ushaka kunyibeshya. Sorry. Yes, producer. Man, Ariko uzi ko ntabwo nabyibukaga wa? Agomba gukora ryari? Harya ashaka ko tumushyiriramo solo na base. Sasa ubu nari mfite umunyeshuri ndi kwigisha, ariko ndabona n'igihe cye cyari gisa nk'ikirangiye. Ibyo ari byose ntabwo ari buhite agenda ako kanya. Ya, wamuha gahunda ya saa 1, nta kibazo. Sawa sawa sawa. Teta, aha turugoye nyine, ko ndabona n'ubundi igihe cyagiye. Wakoze rero kwitabira. Buriya bitaye by'aya magahunda yandi aba yivanzemo, twari kwikomeza. Sinakwemereye ko rimwe na rimwe poromosiyo se. Bya zakamota. Reka wowe ntubona ko utangiye no kongera akana ko mu jisho se? Ukomeje ibyo bintu kubyihakana, kandi kukubwira nakugiraga inama. Ugira inama y'umuntu mutaziranye se? Reka nkubwire rero, Nimba witwaza icyo uri cyo kugira ngo uzajye gushuka abana b'abakobwa, ubashukisha ayo manota yawe, witwaza icyo uri cyo, noneho reka iyo nkuru ijye hanze turebe. Noneho ibyo bintu bizagukoraho, nkubwire ubitekerezeho. Gahunda si akaga. Ngaho shira, biriya bintu ni ibiki?